kwizera, ngo bazarambika ibiganza ku barwayi bakire, ngo bazirukana abadayimoni mu izina ryawe, mu izina ryawe mwami wacu Yesu Kristo. Dusengeye uburwayi bwose ngo bive mu iteraniro ryacu, kandi mwami Yesu niwe wabivuze, uravuga ngo abarushye n'abaremerewe baze bagusange urabaruhura. Reka umuntu wese waba arimo hano waje arushye ku mutima, afite ibibazo bimurenze, afite ibibazo bimugoye, afite ibibazo bimunaniye, afite ibibazo mwami biruhije umutima we, bimubujije gusinzira, bimubujije gutekereza neza, ubishyire ku murongo, umwibutse kuri Imana ishobora byose, umwibutse kuri Imana itabara, umwibutse kuri Imana ibeshaho, umwibutse kuri Imana isumba ibibazo byose. Imbaraga zawe zimuzeho mwami, kandi mu izina ryawe mwami wacu Yesu Kristo turasengera umuntu wese waje hano aremerewe n'ibyaha, aremerewe no kutizera, aremerewe n'ubusinzi, aremerewe n'ubusambanyi, aremerewe n'umujinya, aremerewe n'amashyari, aremerewe n'icyaha icyo ari cyo cyose. Reka imbaraga z'umwuka zimanukire gukora ibitangaza hagati muri twe Mana. Wumve gusenga tugusenga, waratubwiye ngo ijambo ryawe niriza ngo rizamera nk'imvura iguye. Reka ijambo ryawe rimanukire kurema imitima bundi bushya, ryera imbuto kandi ryera imbuto nyinshi. Imbaraga zawe zikorere hagati muri twe. Waratubwiye ngo umwuka wera naza ngo niwe uzemeza abantu iby'ibyaha n'iby'urubanza n'ibyo gukiranuka. Reka igicu cy'umwuka wera cyuzure muri uru rusengero, mu bwiza bwawe bugaragara ahantu, kandi buri muntu wese akorweho mu buryo budasanzwe. Wumve gusenga dusenge ahangaha, ubikore ubisohoze, wiheshe icyubahiro, ubu bwoko bwawe umugisha, ko ni mu izina ryawe tubisabye mwami wacu Yesu Kristo, amen. Amina, haleluya. Buriya iyo umuntu agenda ahantu henshi rero akumbura agatuti k'iwabo. Amina. Murabizi hari igihe Pastor Zedi yavuze ngo twari tugukumbuye. Nkunda kubabwira hano mu buryo bw'urwenya ngo iyo motari atagifite moto araroba. Iyo motari atagifite moto baramurobesha. Rero nanjye nta moto nkifite, nta paruwase, nta n'ikanisa, ndaroba. Ndaroba, iyo bampamagaye hariya nkagenda nkaroba, bampamagara hariya nkagenda nkaroba. Ubu nyine nuko byagenze, ariko ndakomeza nkaba umunyaremera. Ibyo ngibyo byo rwose nigeze kumva abantu bambwira ngo ubwo se ngo ntuzajya ahandi, njya kwenda iki kujya ahandi se kugira gute? Ndi umunyaremera, ninjiye muri Anglikani, ninjiriye hano. Ndizera ko ninjya mu ijuru nzasohoka muri Anglikani nsohokeye hano. Nicyo ntarakorera hano, ariko sinzi impamvu iyo umuntu avuze gutya abantu bagira ubwoba. Tuzagenda, ntabwo ari vuba, ntabwo ari ryari simbizi, ariko icyo gihe ntabwo wabinteye. Iwacu si hano. Iyo muvuga ngo amen, ariko rero ntabwo yari yo nyigisho yacu y'iki cyumweru. Cyo nababwiraga mwakira intashyo z'abantu baba ahantu hitwa Slough. Slough rero ko bayandika ni S-L-O-U-L-O-U-G-H. Slough ni mu Bwongereza ahantu hirya ya London, muri paruwase ya Slough, muri diocese ya Oxford mu Bwongereza. Kera abasaza bajyaga bavuga ngo mvuye Bwongereza. Ubu rero ngiye mvuye Bwongereza yavure. Nari naragiyeyo mu nama, ariko ku cyumweru nyine ndaroba. Pastor waho arambwira tuzaze nkurobeshe, nuko ngiye mbwiriza mu iteraniro ryabo, barambwira ngo nintaha nzasuhuza Abanglikani bene wabo. Imana ibahe umugisha. Rero mwakira intashyo zabo muri paruwasi ya Slough, muri diocese ya Oxford muri Bwongereza, y'ukuri itari Uganda. Ntabwo iyo ngiyo ariyo nyigisho y'uyu munsi. Nanone murabizi nk'uko babivuze, uyu munsi turatangira icyumweru cy'umuryango. Niyo mpamvu mwabonye hariya Rutunda na Bibishe, mwongere muhaguruke babareba, ariko Manuel Rutunda na madamu mupepera abantu rwose. Muzabumva muri iki cyumweru, ariko iki ni icyumweru cy'umuryango. Murabizi buri mwaka tugira icyumweru cy'umuryango. Pastor Zedi yavuga ati ariko abantu b'imiryango murabizi, yewe natangiye gukora akazi ko gusezeranya ubundi mu 2007 mu kwezi kwa 12 nibwo banyambitse aka kantu twambara
iyo rero ukiri umujene pasiteri wita dikoni wambarira mu kwaha akabebe, hanyuma waza pastori wuzuye bakakumanurira bikareba hasi. Twebwe rero batumanuriye mu kwezi kwa gatandatu kwa 2008, mu kwezi kwa munani kuri 31 bangira sabudini wa katedrali. Ubwo nari nemerewe gusezeranya, noneho mu bantu nasezeranije benshi, ubu ndi mu bantu bagira anointing yo gusezeranya, kuko no mu matorero y'ahandi n'ejo nari ndimo gusezeranya ahantu hatari no muri Anglikani, hatari no mu rusengero, ahubwo mundebe hari igihe nisanga ndimo gusezeranya hanze. Nari natashye ubukwe ariko bambonye batari ko buriya nawe wagiramo uruhare, ni nabyanga se, kandi ndi pastori nuko saba umugisha dusengera n'ibindi. Cyo nendaga kubabwira si icyo ngicyo Pastor Zede yabivuze, sinzi umubare w'abageni nasezeranije, ariko icyo nzi ni kimwe, harimo nibura ingo zigera kuri 6 navuga ntabeye mu myaka hagati ya 2008 na 2023. Soza umurimo wanjye wa gipastori nkajya mu kiruhuko cy'izabukuru, zamaze gutandukana. Yabivuze harimo izitandukana zitaramara n'umwaka, hari n'urwo nzi rwatandukanye rutaramara n'umunsi, ariko ntabwo bari basezeraniye hano, basezeraniye ahandi. Umuhungu yarabeshye umukobwa aramneza aramuragira nk'uko ubona umuntu aragira inka, oya inka yo nibura yigira voro nk'uko umuntu azirika ihene, aramuragira aramubeshya aramushyushya, aragenda mwereka inzu nziza Nyarutarama atanga niho tuzaba, akajya mutwara mu modoka nziza, ati ni modoka byose ari ibitirano. Ubukwe burabareka. Iyo ni inkuru yabayeho yumviswe n'aya matwi yanjye abiri. Noneho umunsi w'ubukwe burabaye, barasezeranye, bakoze reception, barahaguruka bagiye, umukobwa abona batambitse Nyamirambo, babona bamanutse kwa Mutwe, babona bazamutse hakurya ku Ntaraga, baratambitse Kimisagara yo hejuru, bagenda bageza ahantu imodoka baraziparuka ko ntizari kugerayo, bagenda n'amaguru, bagera ahantu mu gipangu gifite maison principale, na hahantu haba hari za annex inyuma. Umukobwa aramubwira ati se sheri ahangaha ni hehe? Ati ndaza kubigusobanurira yewe. Umukobwa arabireba, yavuye ndeba, yari hamwe na Marene, aramubwira ati Marene imodoka yawe wayizanye? Niyo yari irimo ibintu rero bya bindi bazana nyine by'amavarisi, irimo imyenda y'abageni kira kitu. Babaza umukozi wari uhari ati ariko toilette hano bahehe? Bati hari inyuma, iyo mu nzu yo ntari hari. Baciye aho inyuma, baciye ku karyango kari gahari, baciye inyuma girigiri no ku modoka ya Marene barayikase byo. Divorce birabaye. Byabayeho ingo zubake. So ikaze mu cyumweru cy'umuryango. Pastor Zed arabizi hari ibintu tujya dusubiramo. Erega hano twahabaye imyaka 12. Amaso yacu yabonye byinshi, amatwi yacu yumvise byinshi. Mugarukirizaho. Abantu bakaza hano na tararara nyinshi, harimo n'abaparikaga imodoka tukagomera gushaka bo kudufasha kugira ngo zize gusohoka. Hanyuma haca iminsi bakabwira ngo ziyatararara ngo yarangiriye muri divorce. Noneho Yesu akavuga ngo turareba igice cya 7 cyo muri Matayo na Zaburi 127 iravuga ngo iyo Uwiteka atari we wubaka inzu ngo abantu bose babivuge, ngo iyo Uwiteka atari we wubatse inzu ngo abayubaka bose barimo kurushywa n'ubusa. Noneho Yesu akavuga ngo abantu babiri barubatse. Ndenda kubwira abantu mwese mwicayemo hano, twese twarubatse, abubatse n'abatarubaka muzubaka, ariko mwitonderaho mwubaka, mwitondere n'ibyo mwubakisha, mwitondere n'umwubatsi wanyu mukuru. Nibyo ngiye kwigisha muri rino teraniro, kuko ari amagambo twasomye. Ngiye guhera kuri fondation. Yesu aravuga ngo abantu babiri barubatse, ngo umwe yubaka ku mucanga undi yubaka ku rutare, icyita rusange common denominator commun, bombi barubatse.
ariko ngo umwe yari yubatse ku rutare undi yubatse ku mucanga. Common denominator numero 2, icyita rusange cya kabiri, denominateur ikomeye ya kabiri, imvura iragwa, imivu iratemba, imiyaga irahuha. Ari inzu yubatse ku rutare, ari yubatse ku mucanga, zombi zasangiye imvura, zombi zasangiye imiyaga, zombi zasangiye imivu, byikubise kuri izo nzu. Nuko kwa pasiteri imvura iragwa, uretse kwa Zede na Nkubito na Cidikoni, ariko handi imvura iragwa, n'imiyaga irahuha ikaza po, umuyaga w'ubukene, umuyaga w'uburwayi, umuyaga w'umujinya, imiyaga irahuha ikikubita kuri izo nzu. Ariko ngo izubatse ku rutare zirakomera, izubatse ku mucanga igipimo kirazigaragaza. Umuntu azubaka ku kinyoma, habona babwiraga wibwire ko ruzakomera. Abantu barubakira ku kinyoma. Umuntu umva mbwira abasore muri mo hano n'inkumi, muve mu kwirarira. Umuntu aragenda ntagira n'inzara zo kwishima, agafata credit muri banke, akagura akamodoka, akajya kagendamo. Umukobwa yamubona tuyungu yagomba kuba afite ibintu, kandi ntabyo afite, ahubwo afite imyenda. Wagera mu rugo akamubwira ati kaze mu rugo rw'imyenda. None ugatangira ngo ariko se ngo ibingibi ni ibiki? Ibyo ni ibiki nyine? Ntiwigeze ugenzura, warebeye kubigaragara, umucanga. Abantu benshi barubaka ku mucanga. Ariko reka mbereke, iteka ryose iyo umuntu asohoye akamashini akariko kose, iyo umuntu asohoye imodoka, uruganda iyo rusohoye imodoka, yewe reka mbereke, reka mfatire hafi, izi telefone iyo uyiguza nishya iza mu gakarito, siko bimezera? Yewe yanjye yaje mu gakarito izingiye mu bintu biyibuza kujegajega no kumeneka, ariko hejuru hariho agatabo kitwa users manual, agatabo ka nyiri telefone, kakubwira ngo iyi telefone yitwa Samsung. Iyo yanjye ni Samsung, ntabwo mfite iPhone, nta niyo nzagura, nta gahunda afite. Umusaza ufite iPhone abagira ngo yimarishe iki? Reka numvise abajeni akagenda yerekana ko afite iPhone, yanjye ntimurebe, ntabwo ari iPhone. Iyo horaniye Tekno, hanyuma abajene ishaje bazana Samsung, ariko nayo ntabwo ari muri za zindi zihamwe. Ntabwo ugiye, sinkeneye ibintu bishashagirana, ndenda ku impressiona ndetse wanjye namutwaye zitaraza. kandi reka mbabwire icyo nkundira uriya mugore. Hari umuririmbyi waririmbye ngo ugiye ngo wankunze nta body nta money nta niki nta byari nari mfite Yesu gusa, ibindi byose byaje. Buri icyo nkundira Yesu, arabanza akakubwira ati kunda uyu muhungu, nta body nta money, hanyuma ibindi bizaza ari inyongera. Mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose bizagira bite? Bizaza ari inyongera. Sibyo ra? Buri icyo nkundira umugore wanjye, yankundiye ko mfite Yesu, nanjye ndamubwira nti icyo nzakomeza nicyo wankundiye, kumera muri Yesu ukagumamo. Ibindi ni no kuvuga ngo ibindi bijyanwa n'iki? Ntiturarara ubusa. Cyakora hari igihe twanyoye ibyaha bya mukaro, ninde utarabinyoye mu Rwanda se? Ko mu Rwanda mu Rwanda twanyoye mukaro, twagenze n'amaguru, twariye impungure, twaryamye muri urakabaho Yesu. Abo yagiriye neza mu ntiza amashyi, tuyikurira ubwatsi irakarama. Neza mu ntiza amashyi, tuyikurira ubwatsi irakarama. Amen. Buriya Yesu yavuze ngo hari abantu bakubaka ku mucanga, ngo n'abandi bubaka ku rutare. Ariko umugisha dufite, ndenda kubwira umuntu wicayemo hano, waba warubatse no ku mucanga, uyu munsi Yesu arakubwira ngo inzu, ubundi ikigorana cy'inzu
ni ukuyimura ukayishinga ahandi uko yakabaye. Ariko muri Yesu inzu yubatse ku mucanga urayiterura ukayishinga ku rutare bigakunda. Haleluya. Kuko uwimuka ni wowe na madamu wawe n'urugo rwawe. Yesu akavuga ngo iki gitabo cyanjye uwumva amagambo yanjye akayakomeza niwe uzaba yubatse ku rutare. Nk'uko nababwiraga, iyi telefone yazanye n'agatabo kitwa Uzazi Manual, kakubwira uburyo ikoreshwa, kakubwira ibyo uyirinda, kakubwira uburyo uyikosora iyo byanze gukora. Ariko reka mbabaza ikibazo, ni bangahe muri mwebwe bajya basoma Uzazi Manual mbere yo gukoresha ibyo mwahawe? Akenshi telefone iraza, ikintu cya mbere ushyira ku ruhande Uzazi Manual, ugatimbira ugafata telefone, ugatangira ugafyinata, ugakubita, ugahindura. Ariko iyi telefone bayatsa gute? Bakakwereka aho ukanda. Ari iyo usaka kuyifotoza se bigenda bute? Bakakwereka aho ukanda. Kuki ujya kubaza aho ukanda kandi Uzazi Manual ihari? Wagombye kubanza ukayisoma ukamenya ibyo urinda telefone yawe, ukamenya uburyo uyikoresha. Siko bimeze? N'Imana imaze kurema isi n'ibirimo byose yashyizeho Uzazi Manual, ishyiraho iri jambo iravuga ngo nushaka kumenya uburyo umugabo yubaka urugo, reba muri iki gitabo. Nushaka kumenya uburyo umugore yitwara, reba muri iki gitabo. Nushaka kumenya uburyo umusore yitwara, reba muri iki gitabo. Nishaka kumenya uko umukobwa yitwara, reba muri iki gitabo. Nushaka kumenya uko umukozi akora akazi, reba muri iki. Iyi niyo Uzazi Manual y'ibiri mu isi byose. Ariko ikibazo, erega yewe ntabwo mubizi, ntabwo nkiri mu bakomerwa amashyi. Abantu mpura nabo bakambwira, pastor turagukunda urigisha tugafashwa. Nkabwira ndambiwe abantu bafashwa ntibahinduke. Abantu turafashwa, muzafashwa mugeze ryari? Guhora mufashwa, muzafasha ryari? Cyangwa muzifasha ryari? Guhora musindagizwa. Abanyarwanda rero bakunda gusindagizwa, bakunda gufashwa, bakunda iby'ubusa. Ariko reka mbabwire, nushaka kugira ubuzima bufite imbaraga, tura muri iki gitabo urebe ibyo uri byo byose. Uri umumama, reba muri iki gitabo kizakubwira uko ubigenza. Uri umugabo, reba muri iki gitabo kizakubwira uko ubigenza. Uri umukoresha, gifite icyo bivugaho. Uri umukozi, gifite icyo bivugaho. Icyo waba ushaka gukora cyose mu buzima, iki gitabo kizakubwira uburyo ubikora kandi bikagenda neza. Na business gifite amabwiriza. Buri kintu cyose, iyi niyo Uzazi Manual y'Imana. Njye nshima Imana mbere yo gushaka urugo. Buriya ndi mu bantu bashatse bararambiwe. Abarambiwe mwese ndashaka kubateramo imbaraga ngo ubwo mu ndebe ubu ngubu. Rero hari umuntu ajya babona, buriya mfite umugore, iyo tujyanye ahantu baravuga ngo pastor ngo umugore wawe rwose, harabazi ko ari umugore wanjye wa kabiri kandi niwe wa mbere, kubera ko afite uburyo yikonserivye. Jewe ndasaza arakomeza binkumi, noneho twajyana hano ngo pastor ngo uyu ni umugore wawe wa mbere. Erega bamwe bagashyiramo na affirmation ngo yango nuko mutabizi rero ngo buriya shahu ngo yagize ibyago, umugore we wa mbere yarapfuye muri jenoside, ngo hanyuma Imana iramushumbusha. Reka da, yewe ntabwo Imana yanshumbushishe, n'uyu nguyu niwe yampaye, kandi naramusabye ngo azareke mbanze ngenda azaze nyuma yanjye. Hanyuma ntabwo nakwishobora nukura adahari ntabwo nakwishobora pe. Imyaka yanjye 68 se nakongera nkasubira mu nkumi nkashaka, nasubira mu bakecuru tungana. Umva mada, ubyumve n'Imana ibyumve, uzareke mbanze ngende, uzaze unkurikiye, nzajya kugutegurira aho tuzaba. Si icyumweru cy'umuryango se mureke. Ariko icyo ndimo kubabwira, jewe rero buriya iyi Uzazi Manual niyo nahereyeho. Ubwo mu ndego nari umwirasi kabombo, nasuzugura abantu ba mbere nasuzuguraga n'abarokore. Nashyimbwira ngo mwebwe abarokore muvuga ibigambo gusa. Ariko none munsi ndacyafiteho ikibazo. Abarokore bavugaga bagira gamboroji, ariko hareba mu buzima korari ntiyahoze biririmba, barasenga baratura, hanyuma ngo bikagenda bite? Imbuto ntazo. Icyo nicyo kintu cyari cyarangushije, n'uno munsi noneho ntikikingusha, ahubwo kintera umujinya. Rero abo barokore
baraza bakavuga amagambo wajya kureba mu buzima bwabo ugasanga ni contradiction zigendera. Abapastori tukavuga amagambo wajya kureba ugasanga ni contradiction zigendera, turivuguruza. None umunsi ibyo gihe sindabyakira. Noneho iyi yuzaze manual aho ibera kaga, Imana nuzuraga n'umukobwa nkiri umupagani, ariko nari umupagani w'inyangamugayo. Murabaza abantu b'abapagani b'inyangamugayo barahari n'ukuri, ariko b'abapagani, umupagani w'inyangamugayo agaragara neza ari inyangamugayo ariko aba ari umupagani. Jewe ubibabwira nariyo n'umunsi nakijwe abantu bibajije icyo nakijijwe. Hari n'abajene twagendaga barambwira wewe wakijijwe iki? Muri groupe yacu ni wari discipline, ntiwigeze usinda, ibindi ntabwo babivuze ariko twari tubiziranyeho. Ariko hirya iyo ngiyo nta myotsi nasizeyo, nta mwana nkururuka inyuma. Burya abapagani baba smart b'inyangamugayo, umakinga sure ko nta mwotsi uzakuza ugutumukaho. Ariko buri umunyabyaha w'inyangamugayo wicayemo hano ni we mbwira vayo, uri umunyabyaha tu, nubwo uri inyangamugayo bakwibeshyaho, urihorobeka, uribombarika, uritwararika, ariko uri umunyabyaha. Yewe kubwira nabayeyo, iyo sindayizi nayibayemo, ngenda nemye abantu babona ndi inyangamugayo y'umunyabyaha. Ariko iki gitabo uwo mukobwa twuzuye bwa mbere nari naramuhaye promise, ahubwo rwose uri umurokore jye sindiwe, tuziyuzurira ndakwibikiye. Ntabwo ari uyu nguyu ariko hari undi wamubanjirije. Noneho byigiye imbere arankatira, abo bazakatira mwese ntimuzihebe, hari igihe Imana ibikubikiye ibyiza. Arankatira ariko ansigira Bibiliya n'ikindi kintu kimwe gikomeye, ansigira mama we wasengaga. Arasenga, uwo mubyeyi yarasenze imyaka 5 kabutindi y'umunyabyaha w'inyangamugayo irakizwa. Ariko nyirijwe n'iki? N'iri jambo nararisomye nsitara kuri Yesu, ahantu Paulo avuga ngo kubwanjye kubaho ni Kristo, ngo no gupfa byambera inyungu. Ndavuga ko nanjye ndi umukristo se, umunyabyaha w'inyangamugayo, ko nanjye mfite idini se, umunyabyaha w'inyangamugayo udafite Yesu. Niba udafite Yesu, Bibiliya avuga ngo udafite Yesu ntabwo afite ubugingo. Ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo, udafite uwo mwana nta bugingo afite, afite ubuzima ariko akeneye ubugingo. Baba wicayemo hano abantu manu b'Imana mugenda mu idini itagira Yesu. Dari nkomeye ku idini yanjye nyigaramyemo, maze no gukizwa idini yanjye nayikomeyeho. Nari umugatolika staunch. Ejo naho umuntu arambwira ati ndi staunch Catholic. That's very good. Ega mubwira ko umuntu staunch Catholic, banza wakire Yesu. Nushaka unambe mu idini yawe ariko ufite Yesu. Nayinambyemo, nabatijwe mu mazi menshi nambamo. N'umupastori wambatije mu Bwongereza ndi umunyeshuri, namwe urambatiza ariko ndakomeza mbu umukatolika. Arambwira ati cyo ntabwo ari ikibazo, kuko ni nayi wacu ndi umukatolika. Araseka, arambatiza. Imana yari yarambatije mu mwuka mbere y'ibyo ngibyo, ariko narahinduwe n'iki? Uzazimanura iki gitabo, kuko iri ni ryo jambo rizahindura ubuzima bwawe no mu bijyanye no kubaka urugo. Jewe natitirije Imana hirwa ku Mana, ubu ntubona yuko nkuze. Erega jewe nari nkuze kuri 30. Mama yaranyicaje arambwira ati genda ikaramye. Arabanza arangaburira ndarya kugira ngo bitanyicira peti. Mama yari smart, arangaburira ndarya maze guhaga. Arambwira ati ariko ujye ubona abana ba mushiki wawe. Nti mushiki wanjye rero ni mutoya kuryeho imyaka 3, yarongo afite imyaka 21. Ubwo abana be bari bageze primaire hagati. Arambwira ati ujye ubona abana ba mushiki wawe. Nti ntacyo bikubwira, birakimbwira. Ubona narakijijwe ariko ndimo ndasenga. Aricecekera. 30 irashira, 31, 32 aragaruka. Azaje noneho afite n'ibyemezo n'ibisubizo. Atariko uribuka ikiganiro twagiranye haciyeho imyaka ati wambwiye ngo iki? Ndimo ndasenga, Imana irasubiza cyangwa nyitabare? Ndababwira nti mama noneho yarashubije pe.
ahubwo ubutegura inkwano ibisigaye ni amateka. Ariko reka mbabwire icyo Imana yambwiye mbere y'icyo ngicyo. Imana yaranyihereranye, nyimereye nabi, nyititirije nyine nk'uko bavuga muri Yesaya ngo yemwe abayibutsa ntimukayihwemere, give him no rest. Ndayititiriza, ariko Mana umugore wanjye ari hehe? Waravuze ngo iminani n'imigabane tuzabihabwa n'ababyeyi, ngo ariko umufasha udukwiriye tuzamuhabwa nawe, ndashaka wanjye munyereke. Imana yambwira ngo ariko ubwo urire ukabona uri umugabo, mbuze iki? Jewe ndi umusore, mfite digiri, mfite masters, nzi gupanga ibintu, ora akazi bakampa elite, mbuze iki? Imana irambwira ngo banza ufate yuzazi manu, ufata kiriya gitabo ubanza urebe umugabo nshaka kwasa. Mwebwe mugenda muri abagabo b'umuco, genda shaka umugabo uhuye n'ijambo ryanjye. Fata Bibiliya ndayisoma, mfata note nandika umugabo wubaha Imana, umugabo usa na Yesu. Haleluya. Umugabo ugira gute? Usa na Yesu. Umugabo uzajya mu rugo akaba umutambyi w'urugo rwe, akarusengera, akarusengesha, akarushora mu ijambo ry'Imana. Ndabisoma ndabyandika. Imana irambwira ngo umugabo nshaka agomba kuba umukunzi w'umugore we, akamukunda, akamukundwa akaza. Ariko madame uze kuvuga ngo ntumve barasebwira ko ni perfect. Jewe abantu bari perfect sindimo, mfite ibikosa byanjye. Uriya kubana nanjye nta nubwo byoroshye, jewe ubyivugiye ntabwo ari rwose, ubuzaho bitorohera. Urongera ukuntu ngira spontaneité naturelle, nshobora guhura nawe wabuzaho ucumbika nkubwira waje iwacu ko hari icyumba, madame akabona sinigeze nanamubwira, akabona ndabungutse n'umushyitsi. Ibyo ntibyabaye rimwe, ntibyabaye kabiri, ntibyabaye gatatu. N'ubu ngerageza kugabanya kuko iyo ni kamera y'akajagari, kandi mbamo n'utundi tuntu nk'utwo ngutwo. Ariko murumva ari kabira kuba umwana mwiza nyine, ukaba umwana mwiza. Ariko burya uzabyita, ngira ngo abadamu nibo babizi. Ariko icyo nendaga kubabwira, Imana yarambwiye ngo ugomba kuba umukunzi w'umugore wawe. Icyo nshobora kurahirira naranabimubwiye. Iyi mpeta nambaye murayireba, iyi ngiyi narababwiye nti njya mbona abagore bamwe bakura impeta ku biganza by'abagabo babo iyo bapfuye. Iyanjye muzayirekereho, ndashaka kuzatunguka imbere ya Yesu nkiyifite, nkamubwira ngo Yesu, indahiro narahiye banyambika iyi mpeta sinigeze nyitatira. Kuko abantu benshi naho bipfira. Imana iravuga ngo ubu umukunzi w'umugore wawe, bakaza hano tukabarahiza ngo kanaka wemeye yuko uyu nguyu umugore wawe mushyingiranywe, uzajya umukunda, uzajya umukuyakuya, uzasezera kuba, uzareka abandi bagore bose ubane na nyiranaka wenyine kugeza igihe Yesu azagarukira, cyangwa mutandukanijwe n'urupfu. Ngo mwemeye nyo, warangiza the following day akumva urimo gushurashura, akumva urimo kubundabunda. Halo bagabo mubundabunda, ariko mwakwegutse murabundabunda mu matelefone, wajya gutaha ukabanza gusibasiba. Ariko abagore uno munsi urasibasiba se ngo bacike, babaye incakuru. Umugore umwe yigeze kunshimisha, umugabo we yarigize smart, telefone yafungurwaga n'urutoki gusa, ugashyiramo urutoki. Umugore arabyitegereza, bukeye umugabo ataha yasinze, asinziriye, umugore akubitamo urutoki rafunguka, amarorerwa yose yirirwa ariko mwagiye mugendera mu kuri no gukiranuka. Amen. Jewe mbere yo kubaka urugo hari amahame shingira Imana yabanje kunyigisha kugira ngo nzavemo umugabo yinezeza. Aba hano b'abagabo dusengana muri Fathers Union, muzi igitabo tujya dukoresha cyitwa umugabo mu mugambi w'Imana. Ingingo nyinshi za kiriya gitabo zavuye mu gihe nari umuseribateri, Imana irimo kunyigisha kuba umugabo. Hanyuma mbonye narabaye umugabo, nshobora kwandika igitabo, mbwira abafadazi ntariko mwarize tukandika igitabo, banyongereramo ibitekerezo byabo. Ariko ibyibanze nimunareba uzabibona ko igitabo n'igihe wacyanditse, ko nashakaga kongeramo ibitekerezo byabo ngo bakibonemo. Ariko kiriya gitabo buriya ni umwuka wacyanditse, ambwira ngo mbwirira aba bantu ngo dore uko umugabo Imana ishaka amera. Ahubwo batarakibona, batarakigura, sindimo kwikorera publicité, muzagishake mwige kuba abagabo mu mugambi w'Imana. Cyane cyane abasore mutari mwashaka abagore,
rero buriya nibwira ko cyagombye kuba icy'abasore kuruta ko kiba icy'abagabo. So reka twumve icyo ijambo ry'Imana rivuga kuri iyi ngingo yo kubaka urugo. Ko Yesu yavuze ngo umuntu wumva amagambo yanjye akayakomeza azaba ameze nk'uwubatse inzu ye ku rutare. Ni ayahe magambo? Icya mbere tugomba kumenya, iri jambo, yewe njya gukizwa rero buriya abantu biyemera cyane ariko batarabaswa, ko hari abantu biyemera mu buswa. Yewe ntabwo ndi muri iyo kategori. Oya, umuntu wiyemera mu buswa aguma mu buswa bwe. Yewe ntabwo ndi muri abo ngabo. Nariyemeraga icyo gihe, ubu ngubu naranabiretse ko hari iby'Imana yanyigishije. Yewe maze gusoma Bibiliya, maze gusitara kuri Yesu, nihaye amezi 6 yo kuba nasomye kino gitabo inshuro 3. Mva ku itangiriro ageza ku byahishuwe, mva ku itangiriro ageza ku byahishuwe, mva ku itangiriro ageza ku byahishuwe. Ikintu cya mbere nashakagamo ni iki? Kuko ngewe no muri university nibyo nigishaga, ibintu bita literary criticism, gusesengura inyandiko. Baravuga ngo mbere yuko ukritika igitabo, ukigaya cyangwa ukagishima, jya ubanza ushake intego uwacyanditse yari afite. Kuko ushobora gufata igitabo cy'imibare ukagishakamo kuba igitabo cya shimi, bakabwira ngo ya ntabwo yari shimi, iyi ni imibare. Cyangwa ugafata igitabo cya fizike ugashaka ko kiba igitabo cya shimi. Nibyo wumva abantu benshi bavuga ngo Bibiliya ngo ni igitabo cya kera, ngo ni igitabo gishaje, ngo ni igitabo kigomba gusubirwamo, ngo tukagihuza ngo n'igihe tugezemo. Ntabwo Bibiliya ihuzwa n'igihe tugezemo. Bibiliya ni ikosora imico n'imyitwarire. Ahubwo abantu benshi bashaka ngo tuyigoreke kugira ngo ihure n'amarari yabo. Imana ikakubwira ngo ya hari ibintu bibiri bidahinduka. Jewe ndi Imana idahinduka. Bibiliya tubwira ngo Yesu Kristo ko yari ari ejo niko ari n'uyu munsi, niko azahora iteka ryose. Akongera akavuga ngo iri jambo ryanjye ngo kugeza igihe isi izarangirira ngo nta n'inyuguti zavaho. Ndetse ahandi kavuga ngo umuntu wese uzagerageza kugira icyo ahindura tuzamuhanisha ibihano byo mu ijuru. Iri jambo ntirihinduka. Ni rock, ni urutare twubakaho, kuko rwo n'iyi si yahinduka, n'iyi bihe byahinduka, iri jambo ntirihinduka. Nushaka kurihindura izakubwira uti ngawe ikomereze, ariko iri ryo ntirihinduka. Rero cyane cyane abantu ngo mwebwe ngo mwarize, iri jambo riravuga ngo dore icyo Bibiliya yandikiwe. Timoteyo wa 2 ibice 3. Paulo yandikira Timoteyo aramubwira ngo Timoteyo, kuva mu bwana bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bishobora kukugeza ku gakiza. Amen. Icyo nicyo cya mbere ijambo ry'Imana rikora, kandi icyo nicyo cya mbere cyubaka urugo. Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana, ari bagiye muranatinyuka. Hari abantu rero mbona barundanije ibintu by'ibipapuro, ngo ngiye mfite masters, ngo ngiye mfite doctora, ngo biriya bintu by'Imana simbyemera. Okay, yewe muranshimisha. Ubundi hari ubwo Imana izigera kugisha inama? Ntabwo Imana izigera igukonsulita ku bijyanye n'ibyo yavuze, ariko irakubwira ngo amategeko nashyizeho ntushobora kuyica, ahubwo yazakwica. Uzibeshye ugende uhagarare hejuru ya etaje uvuge ngo yewe ngo ngiye guhakana itegeko rya gravite. Murabizi ibyo bita gravite? Irakubwira ngo ikintu cyose iyo kirekuye mu kirere kigwa hasi. Uzibeshye uve mu kirere utwerekeye ko ushobora kuguruka, uzagwa hasi kandi kuvunika uzavunika. Ntabwo ushobora gukuraho itegeko Imana yashyizeho. Iyi Imana ikubwiye ngo nta mahoro y'umunyabyaha, niko Imana ivuga. Kavuga ngo twebwe Imana tuzayihorera, tuzagira amahoro. Mureba aho isigana. Buriya impamvu isi yose mubona yabuze amahoro, impamvu mubona abantu b'abakire biyahura, impamvu mubona abana umuntu yaramuhaye byose abura ibyiringiro, Imana iravuga ngo nimutandukana nanjye mukaca iburyo cyangwa ibumoso, ngo uzabyuka mu gitondo wifuze ko bwira, ngo buzacya nimugoroba wifuze ko bucya, ngo uzahorana umutima uhagaze, ngo uziheba. Ibyo Imana yabivuze kera bitari byabo.
uno munsi yo tumaze kwirukana Imana abantu bavuga ngo none se ngo agahinda gakabije ngo 35% ngo by'urubyiruko ngo bari mu gahinda gakabije. Warabuzwa n'ikize? Urubyiruko rudafite Imana ruzaryama. Imana yabivuze bitari byaba, mu kanwa ka Mose arabyandika aravuga ngo nimunyuranya nanjye muzaryama mwifuze ko bucya, nibucya mwifuze ko bwira, ngo muzahorana umutima uhagaze, ngo muziheba. Barangiza ngo buriya se ngo biraterwa n'iki? Babwira ni biraterwa nuko mwimuye Imana. Ngo ngo reka dushakire mu babyeyi. Ndakurahiye hari ababyeyi bitaye ku bana, barabarera, babakorera byose, ariko bariyahura. Kubera iki? Nta Mana babahaye. Wabahaye amafaranga, wabahaye amashuri, ariko nta Mana irimo. Jewe ndabivuga, ibyo bipapuro byose ndabifite, n'amanota menshi nari nyafite, ariko ubuzima bwananiye. Lisansiye, warangije université, mfite très grande distinction, nicara mu nzu ya université nkumva yambanye nini, ntangira kwigira umu existentialiste. Ngo ariko n'ubundi bakami barabivuze na basaritre ngo ubuzima ni akajagari, ngo abantu babaswa abanyantege nke ngo nibo bashaka kubushyira ku murongo. Kugeza umunsi nasomye Bibiliya nsanga nawe niko ivuga, iravuga ngo umunsi uzimura Imana ubuzima bwawe buzaba akajagari. Ndavuga nti burya bya bindi bakami bavugaga bifite ibisobanuro. Bimuye Imana, bavuga ko Imana yapfuye. Aba existentialiste baravugaga ngo Imana yarapfuye, umuntu ashobora kwigenga, ni kwitwa Nietzsche yavuze, bakami ba Sartre, ba Hegel n'abandi nkabo. Ariko barangiza bakavuga ngo icyakora ngo ubuzima ni akajagari. Imana ikavuga ngo ngo narabibabwiye, nimunyimura uzaba akajagari. Rasoro ifatanya ubuzima, rukuruzi ifatanya ubuzima, ni presence y'Imana. Iyo yimuye byose, Yesu yaravuze ngo ni jyewe rutare, amagambo yanjye. Noneho Paulo yandikira Timoteyo aramubwira ngo Timoteyo, ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kugira ngo bigira umumaro wo kwigisha umuntu. Ntabwo ari uwo kugusobanurira histoire, ntabwo ari kugusobanurira chimie na physique. Abashaka kuzana chimie na physique na histoire muri Bibiliya ntabwo ari kigamije. Ngo Imana ngo baravuga ngo Bibiliya avuga ngo Imana yaremye mu minsi 6. Imana ikabwira ko mwebwe nanabasobanuriye kuri jyewe. Imana yavuze ngo kuri jyewe umunsi umwe, ngo imyaka 1000 ni nk'umunsi umwe. Nushaka kuyigire miliyoni. Umuntu umwe yarambwiye ngo ariko ngo urumva ngo yatari contradiction, ngo imyaka 1000 ni umunsi umwe. Ndabwira ni wewe kwiga kwawe kungana iki? Iyo wicaye ku zuba, umunsi umwe wo kuzuba ni iminsi 365 yo kwisi umwaka wose. Iyo uzamutse ukajya ku kindi kinyenyeri cyitwa Sirius kiruta izuba inshuro miliyoni, umunsi umwe wo kuri Sirius ungana n'imyaka miliyoni yo kwisi. None umuntu akakubwira ngo ariko ngo biterwa naho Imana yari yicaye. Vuga biriya, kandi ibyo byose niyo yabiremye kugira ngo ishobore kubirema, nuko yari hirya yabyo ibiruta ubunini. Ntabwo ushobora kurema ikintu kikuruta ubunini cyangwa kikurusha ubwenge kuba ugikontorora. Imana niyo nyirisi. Paulo rero akavuga ati ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana, bigira umumaro wo kugira gute? Wo kwigisha umuntu, kumwemeza ibyaha bye, kumutunganya no kumuhanira gukiranuka. Byanditswe byera birabanza bikatwemeza ibyaha, bikaduhesha agakiza kugira ngo ibyaha bisenye ngo bikurweho. Icya kabiri bikakosora imitekerereze yacu n'imikorere yacu. Icya gatatu bikatwigisha gukiranuka. Iyo ugendeye kuri iri jambo ukemera ibyo rivuga, shimira Imana yampaye gukizwa nsoma Bibiliya. Ndibuka ubwa mbere nandikiye abasore twajyaga tugenda, ndavuga nti guhera uyu munsi ngiye kubaho uko Bibiliya ivuga. Ibyo yita byiza nzajya mbyita byiza, ibyo yita bibi mbyite bibi, nshaje ariko meze, kandi sinzabyicuza kuko ningera mu ijuru ntibazambaza ibyo mwebwe mwatekerezaga, nta nubwo bazambaza icyo umuntu wari we wese yatekerezaga. Imana izambwira ko naguhaye ijambo ryanjye ukarisoma kuko atari ryo wumviye, ukajya kumvira abantu. Niyo waza ukambwira ngo tujye gukora ibyaha, uwo waba uri we wese nakubwira ntoya, ndahitamo gupfa nkapfana n'Imana nkajya mu ijuru kuruta kujya mu byaha nkagana mu muriro. Iri jambo icyo rivuga, reka mbaha amahame
6 indangagaciro z'Imana. Mu Befeso ibice 6 hari icyo users manual kungo ivuga. Zaburi 127 yatubwiye ngo foundation y'urugo Imana. Yesu akavuga ngo nige rutare, ijambo ryanjye niryo rizabigisha uko mwubaka ingo. Ariko bakavuga ngo iyo Uwiteka atari we wubaka inzu, buriya kugira ngo ugire inzu nziza hari ibintu 3 ugomba kwitaho. Number 1, ugomba kwita ku mwubatsi, architect utoranye. Imana ikavuga ngo nige architect w'ingo. None mwe murashaka kubaka ingo mukurikije ba data basogokuruza umuco. Imana niyo architect mwiza. Icya kabiri, gutoranya ibikoresho. Niba ugiye kubaka inzu ugomba gutoranya ibikoresho byiza, kuko nugenda ukavuga ngo ariko ngo nabonye bashyiramo za ferabeto, ugafata ferabeto za 6 ukazishyira mu nkingi y'inzu, izahiri muyireba. Muri ibikoresho byiza byakubaka urugo ruzima, kuko ugomba kuba umugabo according to this word, n'umugore uko Imana imuvuga muri iri jambo. Icya gatatu, ugomba kugira igishushanyo mbonera cy'inzu ugiye kubaka. Siko bigendera? Nta muntu ujya wubaka inzu atabanje kuyishushanya. Yebera nantangaza. Hano rero tugira umuco wo gusaba abageni, baracyabikorera, kwandika projet y'urugo, family project, bakandika udutabo bakanadefanda. Bamwe rero nabonye bagenda bagaterura. Erega abantu barwaye kudodesha, akagenda ngo niza family project wakoze umwaka ushize. Urugo rwa Rutayisire Antoine si rwo rwa Rutunda, ibyo Rutunda azakorana na Bibishe si byo Rutayisire azakorana na Penina. Jya wikorera ya project, wiyubakira yawe inzu. Ibyo bintu byo guterura mwihaye ni akazi kanyu. Turabigisha uko umuntu yubaka urugo ugashaka gukopera. Abanyarwanda barwaye gukopera. Ugomba kugira icyo gishushanyo rero gisagika. Icya mbere, Imana ibwira abagabo ngo bagabo mukunda abagore banyu. Iyo niyo nkingi ya mbere. Murareba zino nkingi zifasha uru rusengero, iyo niyo nkingi ya mbere. Bagabo mukunda abagore banyu. Nimugabo ariko ngewe rwose ngewe umugore wanjye ndamukunda. Sawa, uramukunda ukamuca inyuma. Aro ibintu bizatera umugore wawe agahinda nabimenya ngo uramukunda, umukunda hehe? Wavuze ko wikunda, ubishye. Pira number 1, sindi witindeho ko tuzabyiga muri iki cyumweru kije. Pira number 2, bagore mwubaha abagabo banyu. Muri kino gihe birakomeye ngo abagore bahawe ijambo. Fine, nanjye ndabyemera rwose, bagomba guhabwa ijambo. Giye by the way mbibabwira, hari abagabo ngo bakunda abagore bacecetse, ngo batavuga, ngo batagira ibitekerezo. Yewe sinamushobora. Nukuri umugore wicara hari akamera nk'ihene ujyanye ku isoko akajya ategereza ko umuha amabwiriza, ntabwo namushobora. Murabizi nkiyorana hano genda kundaga guhangana n'abantu. Giye nkunda abantu twicara tugahangana, nkababwira ibintu bakancalenjinga, nkabacalenjinga, hakavamo ikintu kikajya imbere. Ibyo bintu by'umugore wicara aho ngaho, vuga ibyo ushaka tubikore. Oya, iyo ndashaka umugore ufite ibitekerezo, sibyo? Ariko rero muri ino minsi abagore bitiranije guhabwa ijambo no kuba kamuresha ijambo ritari ryiza no kuba ibishegabo. Kinyarwanda nyine uyu mugani nawumvise bwa mbere ni data bukwe yitabye Imana, yagiye mu ijuru. Hari iwacu mu Mutara aho tuvuka rero, abagore bafite mu kanwa hirabura rwose ngo baba ari beza cyane. Noneho umugabo umwe baramubwiye ngo uyu mugore wawe ni mwiza, ngo araseka, ngo agira mu kanwa hera, ngo ubona wakomeza ukamureba. Barababwira ati mujye mwitonda, uyu mugore akanwa ke kirabura ku manywa, nijoro gacana umuriro. Uwo nguwo abantu bacana umuriro nijoro, umugabo agataha agasanga wafashe ubuhiri, uramutegereje. Azara yaravuze ngo aho kugira ngo bane n'umugore w'umunyamahane, wakwibera kuri baroko hejuru cyangwa ukegera ku gasozi kadatuka gumayo. Jewe mbabwiza ukuri nsenga nabwo Imana uzandinde ubwoko 3 bw'abagore. Abasengera hano murabizi, uzandinde umugore w'umunyamahane, uzandinde umugore w'umusambanyikazi, undinde umugore w'umusinzi. Abo bagore 3 n'uno munsi nubwo nize kwihangana ntabwo nabashobora n'ukuri. Kandi basore mukiri hano, Imana izaba barindi. Na Salomo bari baramunaniye kandi we yarafite 1000. Umugore wubaha umugabo, iyo ni pira ya 2. Pira ya 3, babyeyi hariya mu Befeso 6 aravuga ngo babyeyi
mukunda abana banyu, cyane cyane abapapa nibo yabwiraga. Ubu turi mu byo bita ngo ni fatherless generation. Bagabo, abana batabona, abagabo ngo bagiye gushakira abana imibereho, abagabo bataha abana basinziriye, ngo bigeze kubaza umwana bati niki kibura ninjoro ku manywa kikaboneka. Bari bazi ko ari buvuge ngo ni izuba, arababwira ati ni papa. Ku manywa baramubona, nimugoroba ntabwo bajya bamubona bayagiye. Papa niba hano nimbivuga abana bamwe barabizi, n'abakobwa bamwe babaye n'abadamu, bajyaga ngo pastor ujye utwemerera uduhobere n'ukuri. Nta hage ya papa, nta gihobero cya papa twigeze tubona. Aburisha mujye muza sije papa spirituel wanyu, mujye muza mbahobere ko tuba turi hanze, nta buhehese, mujye muza n'ukuri. Mwahoye abana banyu, mwabahaye care, mwabaganirije ba papa abakiri batoya. Nabonye bari abana bo kwa Nkubiri bateruye utwana, nabwo nose sha mu byumve neza, utwo twana mujye mukomeza muduterure. Nimwe mwaduteruye mutuzanye mu rusengero ngo ubundi bazababure bajye bavuga ngo ariko ninde uboneka twagiye mu rusengero ngo ni papa. Mpora mbibabwira hano, niba urimo gukorera abana bawe ntacyo bakoramo, uzabona igihombo cyabyo. If you are investing for your children without investing into them, uzabona igihombo. Bose iyo si inkingi ya gatatu. Inkingi ya kane, Imana ikabwira abana ngo ariko namwe bana muhindukire mwubaha ababyeyi. Abana buno munsi ngo nabo barashaka kuvuga, sinanze ko bavuga, ariko nibavuge bumvira. Niba uri umukristo usenga, ababyeyi bawe, dore njya mbibwira abantu dukorana Bible study hano kuwa mbere, avuga ni 2:00 njye mbabona mwagiye kandi mugende mwihuta. Niba utaha uri umukobwa ukaza 5:00 y'ijoro ukaza 6:00, muzehe akagutanga mu rugo, niba urajya umusobanura umubwire ngo muzehe papa uyu munsi tugira Bible study irangira 2:00, nzajya ngera mu rugo 2:30, ubundi uba wagiye hehe? Abaho muri ghetto bo nta kibazo, ariko nabyo ntimuzateza ababyeyi banyagahinda. Mubaha ababyeyi, mubahesha agaciro. Ariko icyo nkundira Bibiliya ibwira abagabo n'abagore ngo noneho munibuke ko mugira abakozi bo mu rugo. Mana we, birababwira ngo mwabakozi mwe, niba musenga, niba muri abarokore, ibyo kugavura ntibirimo. Mukorere bashobuja, mukorera shobuja wo mu ijuru uhora bareba. Baragavura, akakubwira ati naguze ibiro 5 kandi yaguze 4, akakubwira ati ikiro kirimo kiragura 3,500 kandi kigura 2,200. Arabeshya we. Kandi n'abasenga barabeshya, barasenga. Abakozi bo mu rugo, iyo nayo ni pira mu muryango, ariko bakatubwira ngo nama ariko bashobuja ngo abakozi mubiteho. Njya mbwira abadamu, ndimo ndarangiza, ngo nimugera mu ijuru mugasanga abakozi mwakoresheje babatanze be bagenzi banjye, muzaca mu cyanzu. Ari abantu bakoresha abakozi nta mpuhwe bafite. Jya umufata nk'umwana wawe. Bariya abakozi benshi nta mubyeyi bagizeho kumugira inama. Muzabona umwana uri hano mu mujyi, ntimuzagire ngo nuko yari umuswa, ntimuzagire ngo harimo benshi bashoboraga kuba ari abahanga. Kwigeze gukoresha umwana w'umukobwa nkajya numva avuga igifaransa yigisha abana mu rugo, ndamubwira niko warize. Ati nari ngeze muri ati ngeze mu wa 4 mbura amafaranga. Buriya wagarukiye mu wa 4, ati kora aka kazi mu kwezi kwa 9 usubire kwiga. Aba bakozi bafate nk'umwana wawe. Niko Bibiliya itubwira ngo jya ufata umukozi wawe nkuko shobuja gufata. Ariko munyamubitekereza, uwo ni umuryango rero wa Gikristo. Amen. Ariko icyo nkundira Imana, igira indangagaciro ikagira na kirazira. Reka mbahe kirazira 3 hanyuma ndangize. Abaheburayo 13:4, Imana ikavuga ngo umva ndababwira abagabo n'abagore ngo kurongorana kubahwe na bose. 13:4, kurongorana kubahwe na bose, kandi kuryamana kw'abarongoranye kwe kugira ikikwanduza, kuko abahehesi n'abasambanyi Imana izabaciraho iteka. Yaga mugabo akagenda agasambana ngo umugore ntareba fine, umugore ntareba, ariko ijuru riri maso. Eriko ukabona umuntu yigize, Imana irakureba kandi irandika ngo abahehesi n'abasambanyi Imana izabaciraho iteka. Umwana umwe w'umuhungu yarambwiye ati pastor ngira inama, ndongore cyangwa mbere iki se kubira iki?
ati jyewe ndenda kukubwira ibanga ntigeze mbwira undi muntu rintera ubwoba rituma numva ntarongora. Ati papa yakoraga hanze, mama yari afite umugabo wajyaga aza akaturyamisha, umugabo akaza akaryama, ati ntamenye ko twebwe turasinikinga, burya abana ni igitangaza. Wa mugabo yatashye, bagacunga bakegura urugi bakabona imodoka iracyahari, bati yaraye tu, bakayumva yaka mu gitondo, nyina ntamenye ko bamubonye. Ariko mwabagore mwe, kurongorana kubahwe na bose. Rero hasigaye hari amarogi ari hari hirya mu nkengero z'umujyi, niyo mujya. Nabimenye nte? Umwana umwe yarambajije ukora mu irogi ahantu, ati pastor, atari ku ibintu byo kwihengeka dusigaye tubona ibiki? Ati abantu basigaye baza ukabona umugabo araje byo ngo aje kuruhuka, ati ukabona umugore aje amukurikiye agafata ikindi cyumba, ati twe tukigira kuri kamera, abantu ubu ni ncakura, tukigira kuri kamera kuri computer, ati tukabona umugabo agize gutya arasinikinze yiciye mu cyumba cyawa mugore cyangwa umugore yiciye mu cy'umugabo. Ubwo mwamwibwira ko mwihishe. Abana bubu barakanuye na kamera zaraje, niyo washyira irogi hehe, leta yategetse ko buri rogi igomba kugira kamera, ziriya kamera bazakubona uwububa. Kandi rimwe na rimwe uzibwira ngo ntibakuzi, umwana wakubonye ujyayo arakuza azi n'icyo uri cyo. Alo ngaha katwikomereze, kurongorana kubahwe na bose. Muri Maraki Imana iravuga ngo nabaye umugabo wo guhamya ubuhemu bwawe ku mugore mwashakanye. Maraki ibice 2 kuva ku murongo wa 13. Iyo ni kirazira. Bagabo muri hano, iyo ni kirazira. Bagore muri hano, Mana yacu si impumyi irareba, Mana yacu si impumyi irareba. Rero abantu hari igihe tuyiririmba mwibwira ngo irareba, ireba byose n'ibyo bindi muhishahisha, irareba. Icya kabiri, kirazira ya kabiri, domestic violence, ngo nanga batwikiriza umwambaro wa urugomo. Ukagira urugomo ugakubita umugore, warangiza ukaza uvuga ngo ngo nta cyabaye, kandi Imana yakurebaga. Biriya bintu navugaga umwana byagoye kurongora kubera ko nyina yasamanaga, ariko n'abagabo nabo nuko yabaye umugabo wo guhamya urugomo, ubuhemu. Icya gatatu Imana yanga, iravuga ngo rero oya Maraki, iyo ntabwo nayivuze rwose urambeshyeye, nababwiye Maraki 2:13 kugeza kuri 16. Ikavuga ngo hari ikintu nanga gusenda, niko Imana ivuga. Mu Cyongereza I hate divorce, mu Gifaransa je hate divorce. Noneho umugore umwe yigeze kumbwira, yaje ngo musengera, ambwira ati ndagira musengere. None se urasengera iki cyakugoye? Ati ndimo ndasengera divorce. Ati ndamubwira urasengera divorce, usenge wenyine. Jewe ntabwo ndi bugufashe kuko sinshobora gutinyuka kubaza databuja ibyo yabujije. Reka mbabwire mwese abatekerezaga gukora divorce, uzabwire Satani ngo Satani, ntabwo ari giye uzasohoka muri uru rugo, ni wowe uzasohokamo. Ushinge iryinyo kurindi, urwane na Satani kugeza Yesu yaratubwiye ngo murwanye Satani azabahunga. Muhaguruke. Nehemiya yigeze kubwira Abayisiraheli ndashoje, arabwira ngo nimuhaguruke tujye mu cyumweru cy'umuryango, turwanirire ingo zacu, turwanirire abana bacu n'abagore bacu. Niko Nehemiya yabwiye Abayisiraheli ngo nimuhaguruke turwanirire ingo zacu, twirukanemo Satani. Imana ibahe umugisha. Tugendere ku mahame y'Imana, ibindi Imana izabidukorera. Ariko kubera ko navuze ibintu biremereye, kandi muri no minsi abantu basigaye ari abapfasoni, basigaye ari inyangamugayo. Niba wumva watsinzwe, utaza kuvuga ngo buriya ngo agomba kuba ari mu bubu bana bagira bate. Ariko niba wumva watsinzwe, unamubwira Imana ngo Mana, giye mushobora kumbwira muti kuki utabwiye abantu ngo bazamura intoki? Oya, nige wabihisemo, byo wabyita ibanga. Ariko unamubwira Imana ngo Mana, urabizi neza ko ibi bavugaga mu bahehesi n'abasambanyi ndimo, urabizi ko ibi ngibi bavugaga mu barimo kuhohotera uwo tubana ndimo,
waba uri umugore waba uri umugabo. Umugabo umwe yarambwiye ati umugore wanjye ashobora kukwica nta n'inkoni afashe, atakakureba gusa ugapfa. Iyo nabyo ni ihohotera ricecetse. Ariko wumva watsinzwe, fata icyemezo mu mutima. Dufite icyumweru cyose cy'umuryango. Icyemezo cya mbere, uhereje uzaze. Icyemezo cya kabiri, ariko wihane nonaha, tugusengere, wisengere. Ariko ntacyo bizakumarira kugusengera utihana. Waba urimo, dufite abafollowers benshi bari kuri online barenze 300. Nawe naho waba wicaye, ndakubwira ngo ihane, tugende nk'uko Imana ivuga, twubake ingo nzima. Abagabo bakunda abagore babo, abagore bubaha abagabo babo, ababyeyi bakunda abana babo, abana bubaha ababyeyi, abakozi tubafate neza, twirinde domestic violence, twirinde ihohotera mu rugo, twirinde ubusambanyi, twirinde gutandukana. Imana ihabwa icyubahiro, duhabwa umugisha. Turagushimye Mwami Mana yacu. Reba iri teraniro uko ringana. Umunezero tugira nuko twebwe tuba tutazi ubuzima bw'abantu, ariko wowe umugaragu wawe Dawidi yaravuze ngo niyo nahaguruka nkagenda nkajya kure aho abantu batanzi, ngo nkajya inyuma y'inyanja, ngo uzamfatirayo. Ukuboko kwawe naguhungira hehe? Muzahungira hehe ijisho ry'Imana? There is no hiding place from the Father Almighty. Niko umuririmbyi umwe yaririmbye. Mbwirira aba bantu Umwuka Wera, bambwirire bemeze, kugira ngo abarimo kugendera mu busambanyi babuvemo, abarimo kugendera mu busambanyi b'abagabo cyangwa b'abagore babuvemo, abarimo kugendera mu busambanyi b'abahungu n'abakobwa bamenye ko barimo kwica ejo habo heza, babuvemo. Abarimo gutegura amadivorce, abarimo kubana nabi, abarimo kububa, abarimo Mwami, uyu munsi iki cyumweru dutangiye kizaba icyumweru cy'impinduka, kizaba icyumweru cy'uburyo bushya, kizaba icyumweru cy'imigendere mishya, kizaba icyumweru cy'imitekerereze mishya, kizaba icyumweru cy'imibanire mishya. Izina ryawe rishyirwe hejuru, ubwoko bwawe buhabwa umugisha. Umva gusenga dusengeye ahangaha, tuvuze umugisha kuri iki cyumweru kije, umugisha kuri uyu munsi, umugisha ku nyigisho z'ejo, umugisha ku munsi wa kabiri, umugisha ku wa gatatu, umugisha ku wa kane, umugisha ku wa gatanu. Iki cyumweru Mana kizaba icyumweru cy'impinduka ku miryango mwinshi.